Bakunzi bagubwa neza rero, muzi neza ko mu mwanya narindi kubagezaho ikirungo gikomeye. Ubwo ndavuga ibitunguru bya bindi bivura indwara nyinshi. Ngira ngo nabahaye hafi indwara zigera muri 7 cyangwa akamaro nk'intambwe 7 biriya bitunguru birwanya. Uyu munsi rero nanababwiye neza kuko ibitunguru biriya bitunguru muzi neza ko nababwiye neza kuko buriya bishobora kurushaho kuba byiza. Reka mvuge ngo bishobora kuba byiza, munyihanganire kamera yanjye ndabona ifite ibibazo, ariko kugira ngo nababwiye neza kuko bishobora kuba byiza cyane cyane buriya ubishyize muri ibi birayi. Ngira ngo ibi birayi murabibona, ibirayi murabibona, reka nze mbibereke neza. Ibi birayi murabibona, uyu murima w'ibirayi murabibona neza hano. Muranyihangana ndi kubona kamera yanjye iri gushaka kungarukana, ariko bino birayi murabibona. Ubu rero naje gusura umurima w'ibirayi kugira ngo mbereke uburyo biriya bitunguru ushobora kubitekana n'ibirayi byiza. Kamaze ntunganye kamera ndebe ngo uyu murima ndawubatambagije. Muri kubibona, murabona nk'ibi birayi, murabona umurima wose ukuntu ungana. Biriya bitunguru rero bya nababwiye ibyo bita ubutunguru. Ibirayi murabibona ukuntu babihinga, byibura buriya hagati y'ikirayi n'ikindi hagomba kuba harimo santimetero byibura 40 kugira ngo ibirayi bibe bimeze neza. Namwe nimurebe nka hano murabona kuko rwose santimetero 40 ziba zirimo. Namwe nimwitegereze murebe, murabona rero kugera hirya hose hariya hirya murabona neza kuko ibi ni ibirayi. Kandi aha ni mu rugo, aha ni mu rugo, ntabwo ari ahantu hakure, ni ahantu mu rugo umuntu yateye ibirayi kandi ibirayi byiza. Iyo tuvuga rero ngo ubutaka bwose uba ufite iwawe buba bugomba kubyara umusaruro, ntabwo tuba tubabeshya. Bya bitunguru rero naberekaga bivura indwara, iyo ushyizeho n'iki kirayi ejo bundi biraba byeze, usanga ibintu ari mama wa araraye. Namwe nimundebere nk'iki kirayi ukuntu gishishe. Ngo rero ngo ni n'ubwoko bwiza bw'ibirayi, iyo witegereje neza urabona neza ko rwose umurima w'ibirayi umeze neza, ngo wari monogoje bamwe niko babyita. Urabona kuko rwose hano hano hari n'akazuba. Uyu ni umuhinzi kabuhariwe wabashije guhinga, watwemereye kugira ngo tuze kuza gufata video twigisha abantu ukuntu bajya bahinga ibirayi. Ibirayi rero imbuto nziza. Iyo ushaka guhinga ibirayi byiza rero utera ibirayi ngo kuva kuri santimetero byibura hagati ya 35 na 40 kugira ngo ibirayi wumve ko ufite ibirayi byiza cyane. Rero ubuzima bwacu bukenera ibyo kurya bya buri munsi, niyo mpamvu mba ngomba kubagezaho ibikorwa nk'ibi ngibi, ahasigaye namwe mukihera amaso. Murakoze rero, reka mbashimire bakunze bagubwa neza. Ibirayi burya nabyo twabiriye tugubwa neza, tukamera neza. Murabona uyu murima rwose ko umeze neza. Ufite rero umurima nk'uyu nguyu, aha ngaha ntihazabura kuva, murabona ni hato ariko ntabwo hazabura kuva ibiro biri hagati y'100 na 200. Ndabashimiye, nimugire ibihe byiza. Hano mu Burayi natwe turahinga kandi tugasarura, tugashyiramo ifumbire, byose tukabikorera kugira ngo ubuzima bwacu burusheho kuba bwiza. Reka mbashimire rero, ni mwari mugubwa neza, mwari muri kumwe, mukomeze mugire ibihe byiza, mugire ubuzima buzira umuze. Nicyo mbifuriza, buri wese mwifuriza kurya neza, akabaho neza, akaramba. Umwami Imana nakomeze rero abahereze imbaraga zo gutekereza neza no kugira ngo iyi si yacu ko twayisanze ntazaba ariko tuyisiga. Bye bye, mwarimu gubwa neza. Mujye mwibuka gutanga commentaire cyangwa se gutanga ibitekerezo kuri buri somo ryose cyangwa se buri gikorwa cyose mbashije kubegereza hano kuri Gubwa Neza TV. Gubwa Neza TV, ni ngubwe neza nawe ugubwe neza.